None se uje kwicara hano ngo undebe mu maso? Ndagukunda. None nimba unkunda? Baje gutera imito. Wowe umwana wari Mubwira ukuntu ari mwiza, urumva kuva Iyi niyo size yanjye bari barambwiye, siko n'ubundi najyaga ndota mu nzozi. Ntabwo narumiwe ko. Muri iyi minsi kari kujyaho akantu. Uri kuba umusore wa kintu nubwo nta gufwa ribyima. Niba wa mukobwa napfiriye. Wo hepfo cyangwa haruguru? No haruguru wapfiriye. Ikindi kintu umupira azana umupira. Njyewe se? Ahubwo tujye kuganira. Fasha. Nyine uriya mukobwa nakubeshye, ndamukunda niyo ni cyane, ndamurota. Koko? Ahubwo mva ukuntu ugiye kubigenza, kubera ari babiri natwe tukaba turi babiri, ntiwite kuri uriya wundi. Ugiye kunshora mu ngeso mbi. Ntabwo ari ingeso mbi, ni ukunsayidira amavandi. None wagira tubigere gute? Sinite kukwigisha gutera pompaje, nanjye rero nyigisha gutereta, kandi abizi ujya utereta. Ndatereta nibaterete. Noneho rero ukuntu bigiye kugenda, ugiye kugenda ufata uriya wo hepfo. None se uriya mukobwa yamara ku rukundo ngo? Urukundo nyine urumubwira ngo mu rukundo. Se nambwira ngo urukundo ngo rumaze iki? Nese urarumaze iki gihe wavuze ko wamupfiriye, ubwo urazuka? Sha, iyo ni koto ariko nyine. Tugira ahubwo kubona mu kanya barigendeye. Ariko se ko numva umutima wagira ngo ntabwo Wagiye? Nabi tugenda. Tugenda. None se uje kwicara hano ngo undebe mu maso? Uje kwicara hano ngo wicishwe utwo tuntu mbona wifitishije mu ntoki nazo utwo ari two? Niki kikwicaje hano? Barambwiye ngo abakobwa mukunda abahungu basa neza. Abakobwa dukunda abahungu basa neza. Niki kikwicaje aha? Ntabwo wavuga ikikwicaje aha ugahaguruka ukagenda. Urashaka iki hano? Uba witonda nkabanza nkajya kujugunya kano gapapuro muri puberi. Hanyuma ukagaruka ukicara aha ugahanagura inkweto ngo abakobwa bakunda abahungu basa neza n'ibindi nazi urimo. Vuga ikikugenza. Nyine ntakubeshye. Vuga. Ngiye kubivuga n'ubundi kibizi kamwe aho zatahanye. Narebye abahungu mbona abandi, nahuye n'abandi, ariko wowe sha uri nta kigenda pe. Mbese urihumekeshwa, urigira gutya, wigize gutya, wavuze ikikugenza? Banyita Ruberi. Yego Ruberi, uragenzwa n'icya Ruberi mwiza? Nyine naragupfiriye. Warampfiriye? Warampfiriye ngo abandi kukubona hano? Ndagukunda. Dore ko abakobwa dukunda uvuze. Nyine. Ndagukunda. None nimba unkunda cyangwa bigende gute? Urankunda se ngo bitange iki? Urankunda umuntu w'injishi nkawe, urajya kuvuga ukabanza ukadimanga, urajya kuvuga ukabikura nk'ahantu kure. Urankunda nkawe ngo bimare iki? Hadiyo umuntu yakunda undi. Ese bakubwiye ni uko nguko batereta? Bakwigishije ko ari uko batereta? Uri injiji, ntuzi gutereta. Uraza witunatuna ngo uje gutereta ngo ndagukunda, ukayivuga uyikuye kure. Wagiye uba umuntu w'umusore ukaba umuntu w'umugabo. Nimba ugiye kuvuga ijambo ukabivuga urihagaze. Basi mbwira ko nawe uvuga. Ndakubwira ko ngukunda. Umuntu nkawe w'injiji uza wigira gutya, wigira utazi gutereta, ndakubwira se ko ngukunda ngo bitange iki? Ngiye kwiyahura. Nyamuko utuye muri zino zone? Nizo ntuyemo. Uri keza ubundi iyi niyo size yanjye bari barambwiye, siko ubundi najyaga ndota mu nzozi. Ntabwo nari umwe ko aho mwagiye mugenda neza. Abamarayika musigaye mugenda ku manywa. Abamarayika se abandi umumarayika ndabona hari amababa mfite. None se abamarayika bose baba bafite amababa? Ariko Batagira. umuntu ushaka kwigira nabi. Ariko narumiwe. Cyo ngwino nkujyane mu rugo. Unjyane se unjyane he? Mfite kontake, mfite Wamaze kontake, rushaka imodoka ufite nasize n'indege. hepfo ku Ibyo muhanda. birakureba. Wajya ugenda gake. Koko b'iki gihe mwabayemo. Kuki se wangu muza muyobera ku bantu bose mubonye? None se nimba nagukunda? Uzashaka abantu ukunda, urumva neza. Wanyemereye tugakunda? Nta chéri mfite, ndashaka gukundana na mfite amafaranga, uzi ko ugiye ujya no ku mubumbe. Ibyo ni ibikureba mwana, njye ntabwo nkunda abantu ngendeye ku mafaranga. Ugendera ku ki? Maze uzakunda umuntu uri rubebe ngo nuko agukunda nta mafaranga afite? Aya mani mwagiye mureka Uzi kuza kugenda? musaraba ku bana abatipe b'iki gihe. Ndagukunda, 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 ibyo se ni ibiki? Genda, nanjye nzabitekerezaho. None se ubwo Oya, se wenda naho byinshi. Wanange ahantu ngura umupolisi. Karabaye. Waze kumbyina imbere. Bigenze bite se ko numvishe bakubunuriza? Bande bambunuriza? Uriya mukobwa. Shaje, reka nagira ibiriwe. Wowe se, wowe ahubwo byagenze bite? Uri kuntera imigeri, ndi kukubaza wowe, byagenze bite? Game over, umwana ubu ndamufite. Uriya mukobwa ntabwo wamwigondera. Wumva baje gutera imito. Wowe umwana wa Rwamashyo. Mubwira ukuntu ari mwiza, urumva, kuva ku kirenge kugera ku rwara nani ku musatsi. Uri kumfata ahantu ukangira Mbega umutoma we! Umva, wagira ngo bari bansutse, wagira ngo mu mutwe wanjye bari bafashe akamemory card bagashyiraho imitoma. Wamukomfira imyenda. Yirodingaga njya kumva numva wagira ngo ndi gukoresha 4G, 4G, 4G iri kuza ni 5G aho ngaho nakoresha. Naho ngewe ni kuri 2G, byanze. Byanze. Yongeye kukwereka uko batereta pa. Wanda wihuta. Uzi noneho namubwiye ngo usa na bike. Kumva, usa na bike. Yewe mukobwa, usa na bike. Oya, vede cyane uriya we yabuka.